Buriya yababa we, umva, buriya ngewe iyo nkubonye mba numva neza, waza ukangwa mu bituza byanjye rwose chérie, uzi ukuntu nkwemera. Kuva mu bituza gusa se? Ariko rero iyo yayo dukundanye igihe kirekire, ndagira ngo nzarebe ikintu umarira ariko. Yesu we! Hmm? Ikintu cyo kumarira, ibyo biroroshye cyane. Twinyese. Kandi uri indaya. Ndabeshya se chérie wanjye? Uyu mugabo ashobora kuba asambana. Tuzabyiga. Jesus is love. Umusaza kiri kuti muvandi, ariko sha sikakazana ariko nzibona ha. Cya kintu cyangwa kibunoza buriya weba bisi gusa katwikomereze nyine, tubanza tubiva basi ukuntu nyine ji noneho nyiganiye ingendo wa muginga kagihindura yanjye ji. Mwese kandi abo ngabo bo ni ibiki? Mwese mumbabarire, mumbabarire. Wakintu ndakubwiye ko hano bahita. Rwose mumbabarire, umushuti wanjye, mfashe, mfashe rwose, mfashe rwose, umva nyine umva. Yesu we, ziracitse. Yesu we, njyewe nazanye irenge zanjye rero niviye no kuri nyinyira ngize ngo reka nitara nigira mu rugo, ntinye sebura ku kidamu cyane. Ese urabaza? Ndakubwiye, ndakubwiye, kamanza njya kwiherera we, kamanza njya kwiherera, bimeze nabi. Mbe ndiherera. Wesha ugiye kunywa.